hari abantu birirwa batukana ngo baraguhereza nyoko, hano baguha ifi. Hano baguha ifi ntabwo baguhereza nyoko. Muvandimwe, iyo tugiye gusezera ku bantu bapfuye turavuga ngo muzagire uruhuko ridashira. Mana uretse kuyirya kubera ko isize abana uri kumva, kandi aba bana biswe imfubyi, none bo bazarerwa nande rwose. Bazarerwa n'abasizi. Basi reka tuyirye, umunsi w'urubanza ntugera ibyaremwe byose bigize gute bizutse. Basi urubanza nakwe ibi ni mu biremwe Imana yaremye ngo bidutunge. Bazaruducira urubanza nta kundi byamera. Ubwo nako ntibyagenda, reka twirire. Akoze cyane. Urubanza rw'abazaruducira kandi kiraryoshye. Nagize njye wabyumvishe ngiye nyine. None rero hanze y'igihugu cy'u Rwanda ndabizi ko banyumva. Oya, iyi fi yari imeze neza kabisa. Muze muvu i Buraya, muze murya ifi. Aha ngaha urahagira bakayikurobera ako kanya. Hano ni bita mu kimwe. Eden kabisa, hari ifi hano muri Eden. Nani Eden ya Adamu na Eva. Bamara kuyikora ako kanya bakayiguhereza ukayirya. Rero ni ifiti nziza. Hari abantu birirwa batukana ngo baraguhereza nyoko, hano baguha ifi. Hano baguha ifi ntabwo baguhereza nyoko. Ikibazo cyabo bagira ibitunguru bike, wagira ngo ntabwo bazi ibiringo biri. Ariko ntacyo bitwara. Parfait, ntacyo bitwara. Ariko ku munsi w'urubanza mani buri tuzibuka ibyo twari. Nabyo tuzabibazwa. Iyi fi rwose buriya wasaga. Uzavugana size abana 12. Mutuma mbasiga ntabareze. Kandi ariko nge nahuye nayipfuye mwabantu. Ariko nta rubanza njye mfite. Aho tuyishyinguye rero igira iruhuko ridashira. Abazigurisha cyangwa abaziduhereza nibo bazaga urubanza n'Imana. Igira iruhuko ridashira pe. Uraryoshye rwose. Hano kuri Eden kuri Brasserie. Aba bantu bagira n'ikinyabupfura.